ikintu cyabaye hano nakarengane ntigeze mbona mu Rwanda nyuma ya genocide nta watekereza ko ibi bintu biri gukorwa Nyarutarama byari kuba muri iki gihugu cyaciye mu mateka tuzi biragaragara yuko icyo dukorerwa ni ivangura je niko mbibona nashingiye cyane ko nk'ubu hari umudugudu duturanye witwa Kibiraro ya kabiri bari barababariye nyuma yacu barimo barabishyurira indishyi z'imitungo yabo mu mafaranga twebwe tubwirwa ko batwishyuye twakora akajagara handi ntituza bo bayaha icyo bazayakoresha bo ndabona ikintu cyabaye hano kuri Nyarutarama rivangura rigomba gukurikiranwa kuko ibi bintu bishobora kuba ari ibindi bibyishye inyuma byinshi tutazi kandi mu byukuri ibintu bitangira gake gake njyewe natangaje ko ubundi ubu butaka buzanywa amaraso y'abaturage ngira ngo narabivuze abantu bangira umusazi ariko nkurikije ibibaye uyu munsi bimenyetso tutangiye kubibona mu karere ka Kicukiro mu murenge wa Kanombe akagari ka Karama umudugudu wa Byimana abaturage bo mu karere ka Gasabo umurenge wa Remera akagari ka Nyarutarama ahazwi nk'abanyahe imiryango igera kuri 48 niyo byari biteganyijwe ko yimurwa ariko siko byagenze kuko himu imiryango 15 amakuru Umubavu wamenye akabavuga ko byaba byatewe na bamwe mu baturage bahetsa abandi ibyo bavuga ko bamwe bari basangiye ibyangombwa bavuze ko batahita bimurwa iki gikorwa cyari gihagarariwe n'umuyobozi inshinga bikorwa wa karere ka Kicukiro Umutesi Solange aho yavuze ko ashimira abaturage bashya baje muri kano karere ariko akavuga ko nubwo baje ari bashya mu karere ke ngo atari ko bimeze kuko nubundi bari basanzwe ari abaturage bo mu mujyi wa Kigali izina ry'ubuyobozi bw'akarere ka Kicukiro no mu izina ryanjye bwite mbashimira kandi kuba mwaje gutura mu karere ka Kicukiro kuri uyu musozi mwiza murenge wa Kanombe nkuko mubibona muri izi nyubako z'ubwiza bwiza bungana gutya bujyanye n'icyerekezo turabashimira rero nk'abaturage twungutse mu karere ka Kicukiro tunashima ko namwe mwaje n'urugwiro nk'urwo mwadusanganye namwe mukaza n'ibyishimo turizera ko rwose uru rugwiro kandi tunabizeza ko ruzahoraho hagati yacu namwe ikindi nababwira nuko muje mwisanga n'undi mwari abaturage bo mujyi wa Kigali uretse kuba muvuye mu karere ka Gasabo mukaza mu karere ka Kicukiro ariko turacyari muri ya Kigali mwe nubwo hari abimuwe ariko hari abaturage mu minsi yashize bavuze ko batazajyayo kuko ngo batishimiye ingurane ikwiye bahawe irimo aya mazu bakavuga ko bakeneye ingurane y'amafaranga y'imitungo yabo ndetse bamwe bakanavuga ko ngo iyi mitungo bayishatse leta nta nkunga bateye bakavuga ko kandi leta itaba yaribeshye ubwo yabahaga ibyangombwa by'imitungo yabo kuko ngo banayitangiraga imisoro bakayakira muri aba baturage hari abagaragaje ko batishimiye kuba hari bagenzi babo bo mu mudugudu wa Kibiraro ya mbere bo bishyuwe amafaranga mu gihe bo bahatiwe amazu ikintu cyabaye hano nakarengane ntigeze mbona mu Rwanda nyuma ya genocide nta watekereza ko ibi bintu biri gukorwa Nyarutarama byari kuba muri iki gihugu cyaciye mu mateka tuzi biragaragara yuko icyo dukorerwa ni ivangura je niko mbibona nashingiye cyane ko nk'ubu hari umudugudu duturanye witwa Kibiraro ya kabiri bari barababariye nyuma yacu barimo barabishyurira indishyi z'imitungo yabo mu mafaranga twebwe tubwirwa ko batwishyuye twakora akajagara handi ntituza bo bayaha icyo bazayakoresha bo ndabona ikintu cyabaye hano kuri Nyarutarama rivangura rigomba gukurikiranwa kuko ibi bintu bishobora kuba ari ibindi bibyishye inyuma byinshi tutazi kandi mu byukuri ibintu bitangira gake gake njyewe natangaje ko ubundi ubu butaka buzanywa amaraso y'abaturage ngira ngo narabivuze abantu bangira umusazi ariko nkurikije ibibaye uyu munsi bimenyetso tutangiye kubibona nibadufashe baduhe ibyacu turihira abana bacu mperutse kujya warambwira ngo naka abantu nandika abantu bashaka ifashanyo izi saha nta fashanyo dushaka mu byacu izi saha kubwira ngo ajye kugura umuceri ku karere nta muceri dushaka turashaka ibyacu bangije ntago turaturage bagusaba umuceri turashaka ibyacu bangije kugira ngo duhabwe ingurane yacu ikwiye tubashe kurira abana bacu mashuri yacu dushaka kandi nabo tubaha amahoro mugihe bataraduha ibyacu mukanya baratwirukankanye hano nanjye mu bajije abantu bose bavuga ati wa mudamu arambaye ishati tukari gushakirwa ndashakishwa ku byanjye nakoze iki twari dufite imiturire yemewe Nyarutarama kangondo ya kabiri nta manegeka hari
turabasaba ko badufasha njye ikiyanwa ragifashe 2008 izisabe 2008 ntago leta ibonye ko habonetse igishanga nona ikosa yakoze rya mbere kuki yabaze igishanga niba ari baribeshya amakosa abo ntago agomba kutugeraho nabana bacu badufashe baduhingurane yaci kwiye baze batwereka ahantu badusomeye ahantu karera higeze yandika ko kwigera gakiro mbabariye nkurikije ko sanze muri mu gishanga mwebwe ndabaretse niba hatwereka bakahatwereka turadutsinze izisara aka karengane turi kubona ntaza ahantu kari kuva badufashe mu turenganwe dufata ibyacu niba baratubariye ngira karere gwa Murangwa Steven arahari bwana ministri w'itegetsi rw'igihugu arahari bwana muyobozi w'umujyi wa Kigali barahari badufashe ibintu basinye ntago bari basinziriye nta numuntu wabafasha amaboko baduhi ibyacu twigendere nubwo ufasha tubasaba murakoze nta ntebe zabo turi gusaba ngo tuzicaremo ko turi gusaba ngo niduhabwe ibyacu bumve ngo ntituri abanyapolitiki nta politiki twize turi abaturage basanzwe niyo mpamvu rero leta nimba udashoboye kurengera umuturage ngo ijye mu nyungu z'umuturage ubwo ikindi kindi twe twaba dutegereje nicyo dushaka kubashyira ku karubanda abantu bose bakimenye icyakora naboneraho no gutabaza isi yose ibimenye n'abaturarwanda batwumve ngo turi gukorerwa icarubozo ku burenganzira bw'imitungo yacu twashatse leta itaduteye inkunga gusa ubutegetsi bw'umujyi wa Kigali buvuga ko ngo abahawe amafaranga hashingiwe ku miterere y'igishushanyo mbonera cy'umujyi wa Kigali tunemere ko twakoze amakosa yo kugituzamo abaturage cyangwa kwemera bakagituramo ngo rero mu kubikosora ya miryango 6400 hafi mu mujyi wa Kigali hose yimuwe iva mu bishanga nawe 73 barimo giteganyijwe ibyacyo hari n'igishanyo mbonera kihariye cy'igishanga ni nayo mpamvu n'igishanyo mbonera cy'umujyi wa Kigali giteganywa bizakorerwa muri kibiraro ya kabiri bitandukanye n'ibyo by'igishanga ariko bitandukanye bizakorerwa hano muri kangondo ya mbere kangondo ya mbere ya kabiri ndetse n'ikibiraro ya mbere iki kibazo cy'abaturage bo mu mudugudu wa kangondo ya mbere kangondo ya kabiri na kibiraro ya mbere yo mu kagari ka Nyarutarama hazwi cyane nka Banyahe gifite umuzi kuva mu mwaka w'ibihumbi 2017 aho kireba abaturage basaga 1,500 bose hamwe Arakoze umuyobozi w'umurenge wacu ndashaka ko tufata umuyobozi w'umurenge wa mu karere ka muziko twitwa imbanza rugamba triki imbanza rugamba aho twari turi rero kwa dufite umuyobozi wacu atuyoboraga sibyo aho twari dutuye turagira ngo tumuhe umwanya ajye juru atugezeho nawe ukuntu yageze tunabibona ndetse naho mwari muri umwanya n'uwanyu abayobozi b'inzego z'umutekano tubanje kubashima mu buryo mutwakiriye nk'uko mugenzi wacu babivuze nayoboraga umudugudu wa kangondo ya kabiri hariya Nyarutarama ariko kubwo uko nashimye inzu ya hano byabaye ngombwa ko nza mu bantu baje mbere gufata iyo nzu nta kibazo kindi rero gihari ku bijyanye n'inzu ubushobozi bwacu nibwo budufasha gutuma izo nzu tuzijyamo inzu bampaye ni studio ariko nabonye babikoze neza yabaye icyumba na salo ubwo rero nkaba nshimiye ubuyobozi uruhare rwagize kugira ngo rubashe kudufasha mu gukemura ibibazo twari dufite bijyanye n'imiryango murakoze izina ry'ubuyobozi bw'akarere ka Kicukiro no mu izina ryanjye bwite mbashimira kandi kuba mwaje gutura mu karere ka Kicukiro kuri uyu musozi mwiza murenge wa Kanombe nkuko mubibona muri izi nyubako z'ubwiza bwiza bungana gutya
bujyanye n'icyerekezo. Turabashimira rero nk'abaturage twungutse mu karere ka Kicukiro, tunashima ko namwe mwaje n'urugwiro nk'urwo mwadusanganye, namwe mukaza n'ibyishimo. Turizera ko rwose uru rugwiro kandi tunabizeza ko ruzahoraho hagati yacu namwe. Ikindi nababwira nuko muje mwisanga, n'ubundi mwari abaturage b'umujyi wa Kigali, uretse kuba muvuye mu karere ka Gasabo mukaza mu karere ka Kicukiro, ariko turacyari muri ya Kigali imwe. Uko rero mwabonye aya mazu, ni amazu y'ubwiza, ni amazu y'icyerekezo, ni amazu agezweho. Turifuza ko n'uburyo tuzayabamo buzaba ari muri ubwo buryo bugezweho, kandi tukabifatanyamo ubuyobozi n'abaturage. Buri wese yagiye abona umukozi wamwakiriye, bahise baba inshuti, hari abahise batwara amanimero bati n'ubundi nzajya nkomeza nguhamagare. Birumvikana iyo umuntu yimukiye ahantu hashyashya hari amakuru akenera kumenya. Ni hehe nahahira, ni hehe nakwivuriza, ni hehe umwana wanjye yajya kwiga, ni hehe najya gusenga, ni hehe ntegera imodoka. Ayo makuru yose harakubiye mu gapapuro mwasanze mu nzu zanyu, kabaha amakuru y'ibanze, kanabaha amanimero y'umuntu wahamagara igihe ugize ikibazo ushaka gusobanuza. Mwabibonye hagiye hariho nimero z'abakozi mwahita mwitabaza, ariko hariho na nimero itishyurwa y'akarere ka Kicukiro, nayo ushobora guhamagara ku makuru yariyo yose waba ukeneye tukayaguha. Uretse no mu buryo bw'itumanaho, turanabizeza ko tuzakomeza kuza hano kenshi kugira ngo tubafashe kumenyera uyu musozi mushyashya mwimukiyeho, ariko tunakurikirane ko n'imibereho n'ubuzima bwanyu bimeze neza, ku buryo koko muzakomeza kuba abaturage bishoboye b'umujyi wa Kigali. Muje muri mu byiciro bitandukanye, nkumaze kuvuga haratubwiye ati nge nari umuyobozi, n'ubundi uzakomeza kuba umuyobozi. By'umwihariko munaje turi mu gihe twitegura kuzinjira mu matora y'inzego z'ibanze, ubu mwamaze gutura, mwamaze kuba abaturage b'akarere ka Kicukiro, nta cyamubuza n'ubundi igihe azaba yujuje ibisabwa kuba yakomeza akaba n'umuyobozi, kuko nk'uko mwabibonye abaturanyi baje kubaha ikazi. Ibi rero birabizeza ko no kumenyera bizahita byihuta. Muzasurana, muzahungukira inshuti, muzahungukira imiryango, muzahungukira abavandimwe, natwe kandi twizeye ko tubungutsemo amaboko nk'akarere ka Kicukiro, mukaza tugafatanya gukomeza kugira uruhare mu iterambere ry'akarere ka Kicukiro. Uko twababonye turungutse cyane, ari mu bitekerezo, ari mu mbaraga, ari mu bwenge. Buri wese twabonye hari umusanzu atuzaniye wo kugira ngo dukomeze twiyubakire igihugu. Kumva rero muri uyu mugoroba kwari kugira ngo tubabwire ko tubishimiye, tubahe ikaze. Utaza kwibaza utari ko aha hantu ngiye, oya turahari kandi tuzakomeza kuba biruhande kugira ngo kumenyera byihute. Aya mazu rero uko mwayabonye ni meza cyane, tuzakomeza gufatanya. Numvise muri mwebwe harimo n'abafundi, hari abatubwiraga ati nge nsanzwe nubaka, ariko rwose iyi nzu ndabona ari icyitegererezo. Babibabwiye muje mu murenge wa Kanombe, akagari ka Karama, umudugudu wa Byimana, ababimburiye abandi kuza mwahise mujya mu isibo y'icyerekezo. Koko rero iki ni icyerekezo, n'aya mazu najyanye n'icyerekezo igihugu gifite yo kugira ngo duture neza, duture dutuye mu mazu agezweho kandi yujuje ibisabwa. Ntabwo rero nababwira byinshi, nzi ko musobanutse, tuzafatanya kuyafata neza, haba mu isuku, haba mu kuyabungabunga mu bikoresho biyubakishije, hakaba nta wayangiza. Uko mbabona mwese murasobanutse, azakomeza agira ubwiza nk'ubu ngubu. N'uwagira ikindi kibazo mwakwifashisha ubwo buryo twabahaye, tukajya dufatanya kubikemura. Ikindi nuko nk'uko mwabibonye hari ibyo mwagiye musanga muri rwa ruhisho twari twarabahishiye, nk'abantu bari biteguye ko tugiye kubona abaturage bashyashya. Hari uruhisho mwasanze twabahishiye,
n'ukugira ngo tubagaragarize ibyishimo dufite nk'umujyi wa Kigali nk'akarere ka Kicukiro by'umwihariko. Uwajya agira ikibazo icyo ari cyo cyose ku gikoresho ari n'umwana wakenera gusobanuza ati se hano nabigenza gute, hano nabikoresha gute, hano byagenda gute, rwose turahari, muzakomeze tuhana amakuru, tuzabakurikirana, tuzababa hafi, namwe muzakomeze twegerane, tuba mbese abantu b'inyangamugayo koko bagamije gukomeza kwiyubakira igihugu. Murakoze rero uyu mugoroba mwiza w'iki gitaramo, buri wese yumve ko yisanga muri aka karere, yumve ko yisanzuye, yumve ko kandi n'ubuyobozi n'abaturage n'abaturanyi buri wese yishimiye kuza twabungutse nk'abaturage bashya. Mukomeze mwisange mu mbanzarugamba z'akarere ka Kicukiro. Murakoze. Inzu yabyishimiye cyane, ashaka kugaragaza ibyishimo bye ndetse n'ukuntu abona inzu zubatse neza. Muze Antoine mwakwigira imbere. Mbere na mbere namanza gushima Imana yashyizeho abayobozi batugiriye kuri uyu mushinga. Imana rero yarakoze kuba yashyizeho nyakubahwa Perezida akaba yadukoreye ibitangaza. Kuri njye aho nari ntuye mu mudugudu buriya umanjirije nari mfite inzu y'ibyumba bine n'akabaraza n'agakorodoro naho umuntu yogera nawe si yari mu nzu ariko ruhurura yenda kuzantwara natubwiye bati aha hantu bari gushaka icyerekezo cyanyu mutazaba mu ruhurura. Cyakora manza kubabara kuko nari narahaguze amafaranga mfashe muri banki ndavuga nti ndagendesheje ndabahundi nyagasani niyo ifite ukuntu yapanze baratubwira bati turi kubakira amazu ndatuza nyagasani niyo ku cyumwe ati ngo ine tujye kubikora inzu. Imana ishimwe cyane rero kuko nabishimye cyane n'imyubakire yayo urabona ukuntu aya matafari kumwe bavuga ngo ikinyabwo mu matafari ntahuriye rwose n'aya ngaya ngaya aya matafari yo mu Rwanda n'ibyumba nubwo nari mfite byinshi ariko byanshimishije cyane ku buryo nanjye byandinze. Haba rero nshima uyu murava abayobozi mutugirira muzakomeze n'abandi batari bazi uko ibi bimeze bamwe ndajya mbabwira rwose ntabwo bari bazi ko hari amazu ameze atya. Mbaye mashimiye rero kuba munatwakiye neza ntabwo tuje ngo twinjire mu nzu gusa muje mutwakira nk'abantu turi kwisanga. Mbaye mbashimiye mu izina rya Yesu. Nitwa Bizimungu Antoine. Nitwa Mana Nakiza Jean Pierre. Natwe reka tubibwire twari indengabaganizi za Gasabo. Indengabaganizi za Gasabo rero ntabwo turi ibigwari. Umuyobozi w'akarere yashimye aravuga ati mwatwakiranye urugwiro ndetse nabo abanyeshuri abaturage bacu bagaragaza nyine umunezero n'ibyishimo byinshi kuko harimo n'abaje babyina nibyo. Kuko uyu munezero igihugu cyacu cyaduteye nta muntu utabyina nuko wenda ari iby'iki cyorezo nagakwiye kuba nkura kakarindamunwa. Ibyishimo dufite ntabwo mushobora kubibona dupfutse iminwa gusa nta kundi icyorezo niko kimeze. Ariko mu by'ukuri izi nzu ni nziza zatunejeje kandi twanejejwe n'uburyo cy'ubuyobozi bw'akarere ka Kicukiro bwatwakiriye. Abantu twahasanze umunezero uragira ngo icyo utakabati dore ngiki ibyo kurya twasanze mu mazu yacu ni umunezero ukomeye. Ndetse kandi ntabwo nasoza ntavuze ko ku ruhande rwanjye igihugu kinkore ikintu gikomeye. Ubu ngizi inzu yemewe mu mujyi wa Kigali nubakiwe ntaragombere kujya gushaka autorisation de bâtir. Imvune zagombaga kuzamvura gushaka autorisation de bâtir ntazabayeho. Mbonye inzu yemewe mu gihugu ndetse kandi nanavuga ko mbaye uwa mbere mu muryango wanjye kuba ntunze itaje aho umuryango wanjye nta wundi muntu wari uyifite. Ubwo babyumve rero b'umuryango wanjye yego harimo afite za kadasitire n'izindi nzu nk'izo ariko nta ufite itaje. Ubwo rero njye ndi uwa mbere ni fierite mu mateka y'isi mbaye uwa mbere utunze itaje mu muryango wanjye. Imana rero igihugu cyacu ikomeze kugikomeza kandi gahunda nziza nk'iyingiyi bakomeze kuyubaka kugira ngo n'abandi bazabashe kugera ku byiza nk'ibi. Murakoze. Nahishimi ndashimira Imana
ndashimira n'ubuyobozi. Naho nagiye hatandukanye naho narindi mu minsi yashize. Nubwo ari icyumba na saro ariko inzira ikomeye, hari ubwiherero buzima, ndabishimiye. Ikindi navugaga nuko nshimiye Leta ya Repubulika yuko yadutekerejeho. Tukimara kwimuka hariya twari turi mu bwigunge, twari tuzi yuko nta kindi kintu twazageraho, ariko kuba tubonye inzu n'ibindi bizaza nyuma Imana ibidufashijemo n'igihugu cyacu, nibyo nari mfite. Twabineza Toneste, ndi umuyobozi w'umudugudu wa Byimana. Ku bw'uyu mugoroba rero ni amashimwe masa, kuko ni ubwa mbere twadutaramye aha ngaha tungana gutya, tuvuga dutaramye twishima. Twajyaga tunyura aha ngaha abantu babyibaza ese bizarangira bite, ariko urabona ko uyu munsi ubaye noneho umunsi nyawo wo kwishima, twishimira n'imiryango ije aha ngaha, kuko urabona ko tungutse amaboko. Umudugudu wacu wa Byimana wabaga ku isonga, ariko bigiye kwikuba, kuko niba wungutse abantu barenze aba ngaba abo twari dufite, urumva ko tugiye gushyigikirwa cyane, kandi biza ko tuzakomeza kubana tugafatanya. Ni umudugudu ugira umutekano cyane, ntuzagira igishyika cy'umutekano. Ni umudugudu ugira isuku, ni umudugudu ugira buri kimwe cyose. Icyo mwakwifuza kumenya, tuzajya duhora aha ngaha n'ubundi tubasura guhera ubu ngubu n'ejo bundi, igihe cyose kizabaho turi kumwe. Tukaba twishimira ko tubonye abashyitsi beza basa neza badusanze. Tuzakomeza ubufatanye bwacu nubwo mwari mufite, tugahigura imihigo yacu ijana ku ijana. Murakoze. Mbere cy'imiryango yimuwe muri Kangondo ikana n'indi midugudu mu karere ka Gasabo, ikabije muri uyu mudugudu uzwi ku izina ry'umudugudu wa Busanza, ariko muri rusange ntabwo ari umudugudu, ni izina ryawo, ariko ubundi uherereye mu karere ka Kicukiro, umurenge wa Kanombe, akagari ka Karama, umudugudu wa Byimana. Bakaba rero abaturage twakiriye neza nk'uko mubyibonera no ku maso, barimo barabigaragaza ko bishimiye aha hantu baje, amazu bahawe, ibyishimo murabibona, barimo bararirimba n'ubu ngubu. Basanze rero natwe twabiteguye tubaha ikaze, ndetse basanze hari n'uruhisho twari twabateguriye nk'abaturage baje, aho twatekerezaga ko mu gihe bakimenyera hari ibyo bashobora gukenera. Twabahaye rero iby'ibanze umuntu wese yakenera ukimukira ahantu. Twabahaye ibiribwa, twabahaye igikoresho cyo guteka kizwi nka gazi, twabahaye ibikoresho by'isuku, ariko twabahaye na serivisi nziza. Tubagaragariza nimero bashobora guhamagaraho igihe hari icyo bakenera mu gihe bakimenyera aha hantu. Tunizera neza ko batazatinda kumenyera, kuko uyu musozi bimukiyeho ni umusozi mwiza w'amahoro n'umutekano. Nashobora kwibaza mwabahaye ibiribwa kandi aha hantu ni ahantu badashobora guhinga, si ibyo bizabamaze igihe kingana gite murakomeza mubaherekeze gute? Mu by'ukuri no guhinga hano byashoboka, kuko dufite igishanga hano munsi ya hano turi hepfo, hari igishanga cy'ubuhinzi, ariko hari n'indi mirimo ishobora gukorerwa hano, ndetse n'abaturage batuye aha ngaha bakora. Hari imirimo y'ubwubatsi, hari imirimo y'ubuhinzi nk'uko nabivuze, hari imirimo y'ubucuruzi. Abaturage ba hano bakora imirimo itandukanye, kandi n'umuyobozi w'umudugudu waho mwumvise ko yabibabwiye, ku buryo rero nabo buri wese n'ubundi nk'icyo yarasanzwe akora n'ikindi azahitamo gukora ageze aha ngaha, ubuyobozi buzakomeza kumuba hafi, tumuhuze n'isoko ry'umurimo. Izi nzu zibaye izabo, mu kanya barashyikirizwa ibyangombwa by'izi nzu, umuntu arayegukanye, ibaye ku giti cye, ni umutungo wazaba yigenga. Iyi nzu rwose ni umutungo w'uhawe, nari maze kubivuga, ni mu kanya barashyikirizwa icyangombwa cy'ubutaka. Ubu icyo twari turi hano ni ukubaha ikaze, hanyuma n'ibyerekeranye no kubaha icyangombwa birahita bikurikiraho, tukibashyikirize. Uraba ari umutungo we nk'uko n'undi wese awukoresha, uzaba ari umutungo yigengaho.
ashobora kwizigama gukoresha asaba inguzanyo ashobora kushyira mu mitungo nyine n'ubundi atunze navuga ko zari umutungo umuntu yigengaho ubutumwa natanga nuko turiteguye nkuko mwabibonye isibo ya mbere y'icyerekezo iriteguye atangiye no guturwa hano hari isibo ya kabiri y'agaciro nayo yiteguye hari n'abatangiye kwiyandikisha nanababwira ko hari n'abaturage kare twakiraga abaturutse mu karere ka Gasabo baza kureba niba koko abo baturage bari babona ayo mazu bakavuga ati ntabwo twari tuzi ko hari amazu meza ameze nk'aya ngaya bati turagiye ariko natwe mu minsi ya vuba turabatuje nabandi rero bakibitekerezaho twabwira ko nk'akarere ka Kicukiro twiteguye rwose kubakira muri uyu mudugudu w'ikitegererezo ufite ubwiza nk'ubwo mwabubonanye harabagiye bavuga ko ashobora kubahenze hari cyakozwe ku buryo ashobora kuvuga batenda nta kibazo ahenze ntabwo numva neza ikibazo kuko buri ingurane bahawe idangana n'imitungo bari bafite icyo navuga wenda kuri icyo ngicyo nuko buri muturage yagize umwanya wo kwerekwa ingura umutungo uko anganaga akanawerekwa icyo yahabwa kingana n'umutungo we muri izi nyubako ziri ahangaha nk'aba ba mbere mwumvise ko babyisubiriyemo ababaje n'abandi bagiye baza twagendaga tubaha ayo makuru kandi ayo makuru abaturage barayafite buri wese azi ngo umutungo wanjye uhwanye n'ubuhe mutungo mu mudugudu mushyashya wa Busanza ikibazo abenshi bakunze kugira ni ikijyanye n'uburenganzira ku mutungo wabo hari abavugaga bati umutungo nari mfite cyo nagisubije imiryango ya 12 igizwe n'abantu bangana iki bagiye kuzamo hano umubare wabo bose n'abana bose byansaba kubanza kureba twatinjiramo ubu birashoboka ko ubundi butumwa wenda natanga nuko aba baturage baturutse mu karere ka Gasabo tubishimiye nka karere ka Kicukiro kuko tuba twungutse amaboko tuba twungutse undi muturage ushobora uzengwa dushyigikire mu iterambere kandi nkuko twababonye nabona abaturage bishimiye kuza muri uyu mudugudu tukaba tuzakomeza gukorana neza mu iterambere ry'igihugu cyacu.